Umukobwa uvuye aha. Umva sha, urabona ko uriya mukobwa atumye nagukata umutwe wa niwe nari guheraho ubundi. Uranyumva? Yego. Ngiye kubashyiriramo imiyaga, ngiye kubaha icyumweru kimwe mube mungejejeho uriya mukobwa. Muranyumva? Yes, boss. Shenyoko, muve hano mwabagingamo, muracyatetera hano bamwe. Ivara taka fire, yeah. Max no musazi, yeah. Bana Pro on the beat. Mwana wa mama, hatana haracyari kare, ucika intege. Watinze nyine, nakumva wari uri ahagana hehe? Shatse buka, maze ndikumva ngukumva ishanda guhobera byata, ariko n'inzara iri kumurya. Ese ariko bakubwiye ngo bakore inkoko, njyewe ntabwo narya inka, wapi, nshaka inkoko. Yeah, iyi si beef, huh. Ni commentaire nkuko watanga yawe yo nyita Valataka fire, huh. Dami official, yeah. Agakino k'umuziki w'u Rwanda gatumye rubanda bamvuga menshi, huh? Ugasanga dukundi ku mihanda, yeah. Dufite urugambo ntamenye inkomoko yarwo, wow. Rimwe na rimwe bagashaka no kwicana, huh? Kuko ifaranga rizatuma benshi basara. Gusa gaki no ku muziki Valentino niko kamagu hora ntuje ku mutima. Reka garuke. Nibyo. Gusa icyo ntagereye amaze amasaha 3 yose. Nanjye urabizi ntabwo nari kugutenguha. Ni ukuri. Nyine tugende, si inkoko yanjye se ko wavuze ngo bayite? Abantu nababwiye komanda ubu n'iki ni byose. Ega. Turagenda. Ya, nta kibazo. Byari neza. Umva byataha. Byari sawa. Ariko byana hamwe nagiye numva ari sawa, ahandi nkumva ubu birandisha, ariko nkihangana. Nyine wishimye, so gusa hagati aho ngaho isa merci byiza cyane, ni ukuri. Nanjye nishimye. Nsunguro nta nicyo bitwaye. Ubu noneho hari icyo ugiye kubona. Uretse tuzagere ku kazi nzakwereka. Nizere ko nawe uzambera umuntu mwiza. Se hari icyo ndakora? Oya, ariko hari igihe abantu bahinduka. Ah, njye ntabwo ngomba guhinduka, en plus kuri wowe gusa. Sasa reka nkubwire. Urabona wenda aho amasaha ageze, ntusubire ku kazi, ntabwo ushaka gusubira ku kazi, genda ujye mu rugo. Ko hari nazo ntabwo. Iki ubyo ripoti se, ripoti ni njyewe uyiha, sibyo? Nyine hari izo nari ntaruzuza nariho. Njyewe ariko nari ndi kuguha uruhushya, waza ujye mu rugo ujye kuruhuka, wenda ukazaza ku kazi ejo mu gitondo. Hari ikibazo? Cyangwa wenda ndakubangamiye mu kazi, nkubuje kujya gukora akazi? Aya nta kibazo, nawe ndatangira. Sa noneho genda uruhuke, sibyo? Ubwo gahunda n'ejo ku kazi uzinduke. Sawa, bye rero. Ashe rwose urakoze cyane pe, kunsuye pe. Umva, njyewe nkora nk'ubikoreye, nje narabikunze nuko. Urankunze byatari? Kunze pe, wakoze igikorwa gikomeye ko bari banyishe. Yego, uri icyana cyiza byatari. Yego. Ya, ahubwo se chérie, twasezeranye yuko ugomba kuzansura mu rugo, wagarukira no koko? Iyo umuntu yaje kugusura agomba kugera ahantu hose nyine. Aha noneho rero ahantu ushaka kumurekeza tu mu gitanda nyine ya. Nta kibazo. Ya, urabinkorera se? Kazi. Wanga tugende tujye kubisoza kabisa. Sawa, tujye. Tubayemo murabizi, rubanda bagera ya batuvuga ubutonde, bakiyibagiza yuko yakamye bujayi nayo ikamena ubuzima bwanjye bwari mu manegeka. Nabaga mu rugo maze gufata umushogoro ngahurira. Oya Fara, bambwiye ko umwana wanjye ari hano. Gusa umwana wawe bakubwira uranga none njya. Bambwiye ko Heje ari hano kandi ngo ni wowe mukundana. Kubeshya da. Tugende mu nzu ahubwo, tugende umunyereke. Dore gende ng'inzu yanjye mbamo, genda urebe ko umwana wawe urimo rwose. Umwana wahise nyine sikibera abantu barengana nyine wa muntu. Fara, umwana wanjye ndamubuze. Gusa umwana wawe Umwana wanjye, ariko bambwiye ko ari muri iyi nzu yawe, ariko ndamubuze. Nawe uri ahangana ukuri ko Imana igenda nta mwana wawe ufite ahangaha. Kanigendere, kanigendere. Nta mwana wawe rwose da. Si uko ngo umwana acira abantu turarengana n'ukuri ko Imana. Mwana baheka mu mugongo. Mbese mama ntamenya kumwita. Niko shaka uri hano wowe. We bite? Uyu mwihorere wawe. Uyu hari ikintu afite? Bite sha? Twigendere, ubu nta kintu afite. Apo uyu nguyu. Ipfira urwo wipfira. Inda nzayijyana. Muraho neza? Ngaho. None se aha nahe? Ahangaha ngiye hari haruguru, ngiye guhaha. Ah, none se ubwo uko ndozi mwasigaye? Usiganye? Eh. Njye twasiganye. None se nyine ese mwamenye ko nabonye akazi? Eh, wabonye akazi? Nabonye akazi, ubu usigaye meze neza. Niyo mpamvu rwose ndabona usa neza. Ariko rero ufite umumabuja umeze neza, asa nk'abashinwa gusa gusa. Ndabona kwitaho rwose. Nyine ameze neza pe. Nyine uwo mumabuja mushobora kuba mumuzi, nabonye ari kumwe nyine n'umutware, ndavuga ati nyine buriya namwe niho mugiye. Mu mabuja ari kumwe n'umutware wanjye? Mabuja wanjye nyine, wa wundi usa nk'abashinwa ari kumwe nyine n'umutware wawe, nyine mpise mvuga ati buriya nawe niho mugiye. Barakorana se ko umutware wanjye yagiye mu nama y'akazi? Ah, ntago nabimenye, ubwo ngubwo ushobora gusanga ari uwo mu miryango nyine nawe umubonye. Ubwo ndabizi nawe ubu ngubu niho ugiye, nubwo nyine muri gushaka Ntabwo ari kugeza. umutware wanjye wabonye rwose. Ahubwo ngubu ubu namwe niho mugenda, nabonye bari kunywa, nyine mugenda nyine mudasanga zinashize da. Sawa, kangende, sawa sawa, ariko Yego. Ntibatwidate ko nika twese dutuye kwese ikigeretseho home twese tuva amaraso wesitarakaranga ibikimushakira imirongo kandi izi ntisakaye buri wese yavirwa, yeah. Gukera utagisombe bendi ni. Simbyumva, mbwiye ko ari muri aka kabari, ariko kandebe ko ariho bari, kandebe. Ba bakobwa bakora hano bari? Se wayimaze? Nawe ngiye gushyiramo akandi. Reka ngufashe, ariko reka nkubwire. Ndakumva. Mu bantu bose nahuye nabo uzi akazi muze mu butaha, ni uko ngiye kugenda mu Bushinwa. Ugiye mu Bushinwa? Ariko ntabwo nzakwibagirwa n'ukuri kw'Imana. Urabeshye ko ngiye kugenda n'ukuntu wongereza basi ngaho ikibyizo kimwe kimwe. Ndaguha 1000.